Vana hizo nshaba zawe. Shaka nduye. Shaka nduye ngo ntabwo iri bumukwire. Reka nkubwire. Uyu munsi guhera uyu munsi uruzuza inshingano ku bubi no ku bwiza wa. Yes. Mwiriwe muraho mukomere. Yambo mu Kigande sinzi ko bayivuga ariko byanze bikunze cyose birimo hagaranyo. Hanze yo hagaranyo. So tugiye kubereka none ikintu kidasanzwe. Ngiye kubereka akantu kadasanzwe uyu munsi. Umuntu witwa Kabwana Celestin, engineer wa quartier, muramuzi? Mwamubonye mu Gikweto ari kwamamaza umukandida wa FPR, sibyo? Abantu baramubonye mu Gikweto. Noneho amakuru ahari agezweho ubu ngubu. Nyuma y'Igikweto ari mu biki? Cameraman, umugore we nguriye arimo aravuga, urumva arimo arahaha ikitwa inyanya ku gataro, urumva. Nyuma yo guhaha inyanya ariko twageze mu rugo, twageze muri quartier tubaza hariho mu bintu bigoye cyane, mu buryo bugoye cyane. N'undi ndahageze ngiye kumenya ngo ese abanyate n'umugore nyuma yuko yamamaje, ese gahunda zigezweho ni izihe kwa Kakwandi engineer wa quartier? Ntabwo ari Kakwandi, ni Kabwana. Nagira numve ko ibya mbere bayifasha. So reka tugireho turebe umugore wese, ibyo tubasuhuze, tubatunge kamera batubwire ngo byifashe bite, twigendere. Tuhageze muze turebe ibyo bimeze bite. Ndi kuhabona icyuki cy'ikizungerezi, sinzi nimba ari umudamu, sinzi cyane kwa kundi kwaje kwa star. Reka turebe. Abuja. Biteze. Bite. Ni sawa. Ko mbona mugenda n'amakamera se muragenzwa n'iki mu rugo rwanjye? Okay, tugize n'amahirwe niba ari urugo rwanyu, sibyo? Urumva nyine aha ni mu rugo rw'umusitari nyine. Umusitari? Umusitari? None se uraho utazi ko Kabwana engineer wa quartier ari umusitari? Kabwana? Kabwana Kakwandi Celestin engineer wa quartier. Kabwana ni uwahese kandi? Uwo Kabwana uvuga ni uwahe? Umugabo wawe uraho ubwanwa nyine ufite n'Igikweto. Kuva ryari umugabo wanjye yitwa Kabwana se? Umugabo wanjye yitwa Rwasurutare. Rwasa? Rwasurutare we, ntago wumva? Kata. Ubundi abanyamakuru b'iki gihe mwigize ibiki? Oya ariko urumva. Ese ubundi ndi kukubaza ko uzi untunga kamera utabanje no kunsaba uburenganzira, ubundi bite byawe? Harya ngaho muduhe uburenganzira tuganire noneho sasa kuri harya waruzi ngo ni? Waruzi ngo ni? Rwasurutare. Kuri Rwasurutare. Tuganire kuri Rwasurutare. Tumuganiraho iki se? Rwasurutare nyine arahari. Rwasurutare ngiye yarantumiye arantumira ati ndashaka ko tuza tuganira, arahari. Rutoye oya ntawe uhari. Oya oya. Nawe ari sagiye ese ko ngiye yanyihamagariye. Singiye Mr. Call yese. Si okay, uyu si wese ambwira ati si nguyu ambwira ati ndi mu rugo. Ati ngwino uze mwereke gahunda z'ibizi bigiye kurikiraho. Shamana yanjye muransetse. Ese uwo ngo hajya ngo mwita ngo kaki? Kabwana Celestin engineer wa quartier. Ego. Ngo Kabwana kaki kabwa ki? Ako se ukagutuka umugabo wawe kandi. Karimwe muje mubivuga se ngiye ugeze wumva mvuga iryo zina. Umugabo wanjye yitwa Rwasurutare. Uri kubyumva? Cyangwa nago wumva? Ndi kubyumva Rwasurutare. Ndajya muri shabro Rwasurutare. Arahari se? Nawe uhari. Okay. None ubwo tubiye tugiye none se ubwo cyangwa uri handa akorera cyo Gikweto cye. Ako Igikweto ngahakorera. Kamera tugende urareko. Oya mugende mujya hehe? Tugiye kumureba nyine. Murijyana se utagiye kunyereka ahantu ariko nanjye mbazi izina namubuze. Usiko amazi iminsi nadataha. Iminsi ne yose se? Ego mana yanjye. Tugende niba mwavuganye. Nkwereke ibintu nkorera iyo urumva twajyana kandi wumva bisa ibindi bibazo. Wiki umva turagenda ndakwereka icyo mukorera. Kundeba gutyo se? Ubwo isonera ubwoba nyine uramukorera iki? Nyine ese urumva umugabo wanjye hari ikintu kibi namukorera. Okay. Tugende ndanamwikumburiye. Oya tugende makwe no sikira ngo nakubeshya naha ngaha imbere. Nese reka nkubaze mama. Tutabeshya aha hantu yahamenya ate yaje kwihisha nk'ahantu gutya. Ntago mbyumva. None se uvuga ngo yaje kwihisha ate? Urona aha ngaha yisha atari mu rugo ari. Reba imihanda yose tunyuze. Ni ahubwo uvuga ngo uba mu gipangu sibyo? Ngwino mwereke turebe ariko reka nkubwire. Tugenda ariko. Tugende nyine. Ndamwica. Nese wagize ngo ni ibintu byatanje. Tujye manuka. Undi ni wewe wanjye. Engineer wa quartier. Kabwana Celestin. Kakwana engineer wa quartier nga. Ngo oya ngwino. None se reka mbabaze. Mbese navuze ko wamubuze unamusuhuza se? Kabwana engineer wa quartier. Reka nkubaze. Usigaye witwa Kabwana kuhera ryari kugeza ryari? So ibyo ari ni ibintu koko. Kuva ryari? Ese umusa none se ntago umugore azi ko yitwa Kabwana. Nyine ngiye kwa ko ndi engineer wa quartier. Reba nyine. Mwagiye mureka kuba inkora busa nk'ubu ibingibi ni ibiki buri. Igitondo cyose guhera saa 11 ukabyuka nta kintu na kimwe ukoze, inshingano z'urugo uracyazibuka wowe. Uracyazibuka? Ubwo nabyo bijemo. Bitazamo. Ako nawe ubigiramo uruhare. Mbigiramo uruhare gute? Ibi nibyo bikuzindura saa 11 adakoze inshingano z'urugo kame. Badahagarara hano gutya. Ah no. Hagarara hano mubwire. Kamadama hagarara hano gutya sibyo kugira ngo njye mbone uko mbaganiriza mwese sibyo. None se ubwo nawe urampemukiye rwose urampemukiye. None se wewe waruzize ihudu zanjye niwe uza hano mba nkorera. Ariko urumva nyine arambwiye ngo yarakubuze kandi ni ngombwa ko agomba kumenya hano uri. Ngo yarakubuze ngo maze ngo iminsi ngwine udataha. Ibaze. Iminsi ine. Ariko nawe kumbura bifitemo uruhare. Bifitemo uruhare. Abo ngabo iyo wamaze kubashaka baragenda bagatera agati mu ryinyo urumva yake yaguhaga mbere ntayiguhe urumva. Hanyuma ikindi urabona na mbere none hari ukuntu imvura yagwaga urumva ubu nta nubwo ikigo ubu ni ivumbi. Umva kuba iyo mvura utayibona ni ukubera wowe, impamvu zose ni wowe ntabwo wagira ngo ni ku mabuye. Ko numva bya bintu bikomeye ariko ngira ngo uko turi akose yaba byonyine ataboneka iyo mvura akayibona te hari aho wagiye kwihaha se? Hari aho imvura wagiye kwihaha? Abagore usigaye wirirwamo reka nkubwire. Umva turaza gusereza inshingano zawe warazinaniwe usigaye ubyuka saa 11 saa 11 ntakubona. Ese uba wumva basi no mu mutwe naruhuka kuba nkufite nagushije ishyano. Cano tugende ibi byo simbyitayeho. None se ibi bintu bisimbura akazi ka mu gitondo. None se mata reka kamwubaze akazi gakorwa mu gitondo gusa n'ikindi gihe ntakorwa. Uzi ikibazo ari cyo mu gitondo ukuntu kaba kameze ngakunda ka kandi ka saa 10 na saa 10 kandi none se reka tujye mu inkweto kwishyura ngahe ku buryo wabyuka mu gitondo utujuje inshingano ngo ugiye gukora inkweto. Ariko Kabwana ubundi wamugani ngo ka imbwa gusa. Oya mata reka nkubwire n'undi munsi nawe wetukana. Oya none se nyine reka tubanze turega twabasuye tujye umfashe ku ngufu none twabasuye kugira ngo usumva kana haguruka nibura. Twabasuye kugira ngo manze mutubwire ngo karahaguruka ku neza no ku ntabi vuba. Kandi se mwabyaye se? Mwarabyaye kwana kuburyo kugenda byanze. Impamvu niyo ngiyo hari ngiye ambwa ngo gahagurutse nutagahagurutse ngenda kunika. Urumva nka imbega nkashakisha nkatekereza Jani na Janine nkatekereza. Si ubyumva Manu ntago wabyumvise se? Abipira. Ba Jani na ba Janete nabande bose basigaye bakuza mu mutwe mbese. Waranyibagiwe ntago ukintekereza. None se reka nkubaze sibyo? Reka gende. Nihabyuka agiye. Ha izi nkweto mubizigize ibishushanyo imbere yanjye kugira ngo mumbeshabe. Reka tumve. Ntuzagire ngo niyo uri mu kwigira ukuntu ugira nyine rubariro urabanza ukadownloadinga ntuze wabonye mu mujyi yambaye akageza aha kugira ngo nyine wumve ko uri bwisayidiramo bikanagira vuba nibura ukaba downloadinga bose ukabazana wita ku byiza wikimwe nyine aba ngaba niyo mpamvu nabwiye ngo bahageze dukoza uyu munsi nene nakoresha uko nshoboye. Oya ariko uretse mbanze ngibarize kwiyimwe tugiye Kabwana sibyo? Kabwana kwiyimwe turimo iri muri ICB. Ako Kabwana iki kari Rwasabutare? Rwasabutare Rwasakurutare. Wabyumvishije? Rwasakurutare we. None urwa rutare se nibura ubu ngubu rwaba Ese nakwanga kwita nabi wa mugabo n'undi munsi. Rwasakurutare. Ese arazi ko njye nawe tuzahura ku buryo wajya uvuga ngo urutare ngo ubu rwagize rwabonye amazi. Ubwo ni ukuvuga ngo undi wese bahura yaba ari rwasa urutare n'ubundi. None se nyine ariko izina rirahinduka. Aho se harimo ikintu nibura uyu munsi ari ukuntu nagize. Noneho hari ikindi kintu mujya mukora mutajya mwibuka, urumva ugira gutya mukambara iz'umukara, mukambara iz'ikigina, kandi buriya twebwe dukururwa na ya yindi y'umweru. Inkweto se urumva mbariza ngewe navuze ngo ndaza gukagura, urumva noneho nkaguhe, urumva noneho nkakwambike. Ukanyambika iki? Ubu aka kantu kankwira, aka kantu kankwira amano uretse za nyine wowe nizabasha nete nabasha nine ko ndozi samuka ndi gatoya. Aka kantu kankwira wowe ko ndozi nta soni rega ndebe kavugana ndebera arabatakwira umugore wawe amukwira ubwo nyine we toka nyine ngaho mbara nambara iki se nambara ibiki we keba na soni rega niba atari bwambara ako kantu. Ako mfite igitekerezo nta wakongeresha cyangwa se wamugani cyangwa se kuva ryari se ziyongera tubwize ukuri hano hantu ukorera iyi gahunda yawe naho ndi umugore wafite ahubwo do ayi bikanzu ni byande aha ubu ngubu yaje kwihisha hano kugira ngo bigende bite. Kanzu ni umugore wa ni iki ni umugabo umugore yabangana ate komeze bakuruta sawa abagore ko nayo none se ubwo niba noneho yabakuruta urabona iyi ariko ingi yagukwira nge nabanje ndagira urumva ndatera na hano ndatera mpita nsanga yajyamo tera turebe nyamara yajyamo tera ku ikariso turebe umva reka nkubwire tera ku ikariso pate turebe tera ku ikariso ntubona ko yajyamo tera yabanza tere pate turebe tera nano pate turebe mvana hizo nshaba zawe shaka nduye ngo ntabwo iri bumukwire. Reka nkubwire uyu munsi gwewe uyu munsi uruzuza inshingano ku bubi no ku bwiza wa ice ngwiki hari ibintu bitumvikana. None se mugiye kuzuza inshingano tutakoze tutaganire kuri iyi nkweto. Inkweto ntabwo bindeba ariko nyine ngiye ikintu cyari kinzanye ubushize urumva yari afite no nkweto yayikoreshaga mu kwamamaza. Uyu munsi urumva uri tayari nkaba tayari manu waretse nkajya ku tureba se umva sha tureba se tugende oya no oya none se turabategereza cyangwa se ubwo nimushaka muze mwumvirize. Oya ntabwo twakumviriza kambe mu rugo uze utere ubusurira mbese turatora ubusura kandi mwavuze ko ari cyangwa murashaka kudutuma ukuboko mu maso. Yewe nakubwiye ngo urumva ugiye kwimwambika anyambika ibiki ariko tugende nyigushiremo ubu ari ubwo buraya bwe tugende nyigushiremo cyane cyane anyibuka sinuko se ariko se ubu zino kibere cyanjye ntabwo wakibagiwe. Mada haryo bundi witwa Kame tuvugisha ukuri sibyo kabwana engineer wa quartier sibyo iryo sina kujya mu mutwe rwa Rutare yabaye umusitari ari kwamamaza sibyo yari yadutumye atubwira ko afite gahunda y'iyi nkweto ye none wisujya mu bindi waretse akabanza akatubwira agatusobanurira inkweto y'ikintu kigiye gukurikiraho mu kanya gato. Nanjye ko yashyize muri mudu waretse tukabanza nkagenda nkamushyiriraho nkaza nkagusobanurira gahunda y'iyi nkweto byarutwa kuko nanjye nta gahenge nabaho. Tugende bano bakurikiye ko numva ibintu bikaze ubuse warenzaho iki amakuru narinje kureba nyine ndayabuze bamaye oya masanze ndi ariko aya ngaha masanze ntabwo rero nashakaga wapi ibi ngibi sibyo narinje kureba pe narinje kumenya ngo iyi nkweto barayikoze neza ayigenderamo aramamaza neza ibintu bigenda neza ariko nawe yari yambwiye ati mfite indi gahunda ahubwo ikintu cyabaye ntiyambwiye ko atari mu rugo ndaza ngiye ngira ngo ari hehe ngira ngo ari mu rugo ciye mu rugo usanga umugore we yagize gute yabambye nababeshye nanjye naho kabwana yigeze ambwira ko yitwa Rwasurutare nta nubwo yigeze ambwira ko afite umugore ariko muri ko afite umugore mwiza w'igishongore sibyo uteye neza cyamutemba shyushyu kinywa igikoma kinywa ubanza nk'ubura kigaragara umukobwa ugura n'amata bo reka tutegereze ibiza gukurikiraho rero twihangane nyine ubwo ukugeze mu rugo uko bakwakiriye ubifata uko niba utarakora subscribe rero kora subscribe comment na share hanyuma. Dukomeze turebe ngo bimeze bite, ubwo nabo turabategereza none nta kundi.